Ayo bakuguriye yamusubize, ayo yakuguriye uyamusubize. Nta bintu nemera, ndayamuha. Okay, noneho akugira ikibazo cy'iki cy'amarushe. Jesus! Jesus! God have mercy upon us. Yewe, ibyanjye naje mbyitwaje. N'indahekana. Jesus! Ya. Yego, mwiriwe neza, ni amahoro. Nari nkuhamagaye ngira ngo nkubaze, ejo hari ibidokima byanyu nabonye, ariko birangira nyine nsa nkaho nta kubyaje ndushye. Numvaga rero mwabizana umuntu akabisinya, cyangwa se tukareba uburyo twe byatugeraho kugira ngo tubyigeho, turebe ibyo birego byanyu. Oya. Oya, nta kibazo, wowe wabicisha no kwa noteri akabisinyaho, ukazana bakwereka uko tubigenza. Ibyo ngibyo biroroshye cyane, ibyo ngibyo. Oya, ntaribi mwana, ntaribi. Na hano hari izindi document nari mfite, nareba, nakomeza kugenda ndeba reba rwose, bimeze neza cyane. Nareba ubwo ngubwo, nareba aho bipfira, tukabikora, tukabikemura, nta kibazo. Yego, oya, n'uyu ntazifite mu ntoki, ziba ziri kuri mashini. Nta ribi, wowe waza tukareba, nta ribi, nta kibazo. Ibyo nta bidanje rwose, ibyo nta birenze kabisa rwose. Nawe uratinyuka, ugatinyuka. Njyewe bwa mbere ko nakubaza ko natigeze mbura. Muyobozi, muri aho, ariko komera cyane. Amahane yawe ni Komera cyane. umuntu. Wewe ntabwo Amahane yawe ni byavamo. Muyobozi, wimusuhuza. Uyu nguyu umva afite amabi menshi we. Muyobozi, kamubwira ndarambiwe. God Muyobozi, have ntufite mercy umugore? upon us. Ntiwubatse? Ariko wumve ngo njyewe mva hahandi ngeze, hahandi Ariko umuntu atiba yizaba wumva ko ari umugabo. Ari njye nawe, ninde wafashe undi bundi? Ufata iki? Njyewe ntabwo nagufashe. Uri kundusha amahane rero ngo nceceke? Njye se ko nagufashe? Ntabwo njyewe nagufashe. Umva, mureke mbabwire. Ubu aka kanya turi kureba ikibazo cy'aka kanya, Mwatuje. ntabwo turi kureba ibyarangiye. Byararangiye. Mutuze. Oya muyobozi, uyu mugabo ntashobotse. Umva. Ntashobotse. Mwanyumva? Muyobozi, nyemura ikibazo, nyemura ikibazo. Niyo mpamvu mvuze ngo reka tugere hano muri ofisi yawe, ubundi ibintu byose bikemuka. Ugiye wahereye Uzi impamvu ujya nyibana nanjye nawe? bishyire ku Uzi karubanda. impamvu nyibana nawe? Nuko nkukunda gusa. Nawe nta yindi mpamvu yatuma Manze mbana munyumve nawe. neza. Muyobozi. Manze unyumve, cishika. Yego, ariko ndagira ngo nyemure ikibazo. Wagabanyije umunwa, ko mu bibazo ufite mbona harimo n'induru. Ariko ubundi ari njye nawe, ninde waje kureba? Manze Uri munyumve. kundusha umunwa. Umva mugore, tuza. Ufite ikihe kibazo wowe? Mfite Vuga ikibazo. gahoro, tuza. Mfite ikibazo cy'uko arifata, urumva, akanca inyuma. Ubushize namufatanye n'umushoferi, urumva, ahantu ku muhanda mu gihuru. Ndihangana, ndihangana, ndavuga ni ntacyo, kubera ko mukunda, reka nihangane, nkomeze nsunikirize, ngerageze, urumva. Noneho ikintu cyambabaje, ejo bundi mu ijoro rya Bonane, uri kumva? Yes. Njyewe ubwanjye namwifatiye, urumva, aryamanye n'umukozi. None njyewe araje ansanga, kubera ko uwo mukozi, bitewe n'uko namusanze namufatanye nawe, mpita mvuga nti reka. Kandi muyobozi, n'icyo kintu tujya ku kiganiro twe twabanje kugirana inama. Itonde gake. Ndavuga ngo uwo mukozi w'umukobwa, uwo mukozi w'umuhungu, Itonde. reka tumwirukane, tuzane uw'umukobwa. Uretse gusakuza. None umukobwa asanze ndi kumwe nawe mu cyumba, ndi kumwereka uburyo sasa ngo aramfashe. Amfatiye he? Wagusobanura uburyo mfashe? Itonde, manze ureke gusakuza. Aha. Ukora iki? Muri iki? Muyobozi, wakemura ikibazo byo gukora ibyo ngibyo byo gukora, muyobozi. Gabanya induru. Aha. Uba mu rugo wowe? Naba. Afite Binsobanuriye neza ibyo bintu. nta bimenyetso afite by'uko muca inyuma, ahubwo ni uko musanze mu cyaha agahita ndusha uburakari, ariko nta kindi kibazo twari dufitanye. Wowe Ko musanze mu cyaha wageze mu rugo uburakari, ruve, ugeze mu rugo uwo ruve. Mushoferi none wasanganye nawe, none unyihimuyeho ku mukozi, unyihimuyeho ku mukozi. Ku mukozi? Uriya mukobwa nawe utazajya umureba akora ngo nuko ari umukozi, buriya nawe yakubaka. Umva we. Ye. Uyu mugore wampaye tracking device ku buryo ahantu hose agiye uri mureba. Njyewe naremeye, urumva, umushoferi untwara, urumva, ubundi untwara mu Wansubiza ibyo nkubajije? Umuyobozi, wabanje ukanyuma. Umusore hano ugende. Untora umuyobozi, banza unyemure ikibazo rero. Manze unyumve rero, ushaka gukemuka. Ningene turi kuvugana. Uyu mugore ureba aha ni akasamutwe, menya unamwishe yanagaruka. Nukumva amabwire. Mu Nukumva bibazo mufite rero, amabwire. mu bibazo mufite harimo n'induru. Mugabanye induru, dukemure ibibazo. Aha, mubwize. Aha muri ofisi yanjye, ntabwo njya ngo ni induru muri ofisi yanjye, sibyo? Aha. Ni ukuvuga ngo yagiye, wari wagiye he mugore? Mubaze. Yaragiye ku kazi. Vuga ku kazi. Hanyuma akazi gatasanga. Umuyobozi, mbabara ndebere ku isaha, mbabara ndebere ku isaha. Reba ku isaha. Gabanya induru. Reba ku isaha, akazi karangira sangahe? Ese chéri, ntuzi ko embouteillage ari nyinshi mu nzira? Embouteillage yatumye ugera mu kazi, noneho uragaruka, embouteillage niyo ikugaruye se? Ko nari nabikubwiye. Manza wumve. Ahubwo wari uri kunteka. Manza Wari uri wumve. kunteka. Aha. Ibyo bintu mujya mwitwaza, ukagusanga mu makosa, ukabyimba ngo nzabaga. Inzugi azindura hejuru, imyuka ibimame byari bimereye nabi mu rugo. Wowe umfata. Byavuzaga ubuhuha. Wowe umfata. Uwo mukozi amaze igihe kingana iki iwawe mu rugo? Ibibazo birawe. Uwuhe? Uwo mukozi You think say they wise? Hari n'amezi 2 yari yamara, ntawe nawe nguyu, hari amezi 2 yari Uwoza yamara. uvuga ko nawe yaba umugore, bivuze ngo si ubu bwonyine mbafasha. Njye mbafasha uyu munsi, ariko si ubu bwonyine musanzwe muryamana. Dusanzwe tugira ute? Muryamana. Urabona agaciro ngewe mfite katabarwa, ngewe mu rugo Njye rwanjye ntabwo najya kuryamana mufasha muryamanye. n'umukozi? Bivuze ngo ahubwo Nari ndi kumwereka uburyo asa. Ntabwo namubwiraga ngo akose. Najyaga nyoberwa impamvu utaha kare. Ni uko mba nkumbuye umuryango wanjye. Nuko uba ukumbuye Mba chéri nkumbuye wawe ba mushyashya. bébé. Uba ukumbuye chéri mushyashya. Chéri mushyashya, njye mba nkumbuye bébé, bébé. Bébé Ye, nuriya mwari muryamanye. Bébé ntabwo ari uratwe turyamanye, bébé ni umwana wanjye. Kamara- Ntabwo nabyaye, ntabwo Kamara naguteye inda, ikintu. ntabwo wambyariye, ntabwo umekeye. Muyobozi, n'ubibone Maza gutya wumve, maza atangiye kwiriza, muyobozi. Ziba. Buriya amarira y'abagore yica imanza, yica urubanza. Gabanya umunwa. Ye. Yagufashe uri kumuca inyuma. None aka ni agahinda se? Gabanya umunwa. Bébé niwe wari uri hejuru, niwe wari uri hejuru. Ngaho ibyo kuza hejuru bije gute? Oya, Mbese bébé niba niwe wari kuza uri hejuru hejuru bije koko. gute? Niko niba yakubonye. Yambonye, mubaze. Hanyuma uje gukora iki hano niba ntakubonye? Uje gukora iki hano? Njyewe nje kugira ngo njye nawe baduhe gatanya, kubera ntabwo nakomeza kubana nawe, bitewe n'uko uratinyuka ugafata ibirushe n'ibimamiyo n'amakanya nawe hejuru yanjye. Uri igize uyu utahanwa amakosa wakoze. Ngo iki, muyobozi? Ngerageze kuba, erega ndi umuntu w'umugabo, Nkwereke ukuntu ngeze aho guhanwa n'umugore njyewe. Nkwereke ukuntu tubikemura rero. Ikigaragara cyo ni wowe ikibazo, kandi aho kugira ngo wice gitera, twaguca ikibigutera. Burya niko byakagwiye kugenda. Mba rero ko mbabwire, mbaho umwanzuro muzima, kuko ndabona byagoranye, sibyo? Burya muyobozi, uyu muhanya w'umugore menye unamwishe yanagaruka. Jesus! Jesus! Gutandukana. Cyane rwose. Mufite imitungo? Turayifite. Okay. Noneho rero mumbwire imitungo mufite naribi. Ibi. God have mercy Uzi upon us. umutungo bagabana. Cyane. Muri gutongana gutya None ko ari N'umwuko. Ibyo ko mbyandika muri tele, ntabwo mbyandika mu mashini yanjye. Twagiye ibiyiko n'umwuko. Ikirushe ni icyanjye. N'ikirushe, mama. Ni icyanjye. Kiriya kirushe nakiguriye Kimironko, nakiguriye Kimironko. Icyaguze cyarashaje kera. Kiriya hanyuma jya kiriya ujya. Umva, mugenda bagabanya, ntabwo murigabanya. Okay, dufite ikirushe ni icyanjye, muyobozi. Bo n'agasafuriya ka 500. Oya se. Oya. Wowe ugura. Kariya gasafuriya ni akawe. Imbwa nkawe igura isafuriya? Njye ndi imbwa, muyobozi? Umwanya w'umugore Wowe ugura ntabwo. isafuriya? Oya, itonde. Nta n'isoni Itonde. ufite. Nta n'isoni mfite. Banza wumve, tuza musore. Isafuriya, ikindi mumbwire ibyo mufite, ntabwo mbabwiye umugabane, mugenda bagabanya. N'amakariso nakuguriye kuwa gatandatu ndayashaka. Amakariso, haguruka turebe ko box utambaye atari njye wayikuguriye. Jesus! Wangurira gusa, wowe wari wangurira. Haguruka turebe, haguruka turebe ko utambaye box nakuguriye. Umva. Nta n'isoni ufite rero. Banza. Ari amakariso, muyobozi, afite amakariso atatu yanjye. Ni njyewe yamuguriye, urumva? Amakariso. Ni njyewe wakugura ari amakariso. Amakariso atatu. Uraba utagwa n'ifoke ngo uragura ikariso. Wambwiye yuko mufite ibiyiko, imyuko, amarushe, nese ubundi kababazi mwararaga ku bikarito? You be mumu. Matora twararagaho twayihaye abana bacu. Muratuye cyangwa muracumbitse? Turakodesha. Nese ubu muri gutandukana Ubu urumva cyangwa muri chambre cyangwa ko n'abana? ari iyacu. Abana mubasigiye matera, ugiye kugira ngo nuyagenda abana basigare muri chambrette bonyine? Nibibaho ntabwo Nashaka nasiga abana abasigara. banjye. Ni abasigaranye. Ntabwo nasiga abana banjye, umugabo w'imbobo bose n'ubundi Yaguriye amakariso arasanga aho angahe? yari ari kumwe Itonde. nabo. Ndimo ndaca gusaza usoza ibintu byanyu bivuye mu nzira. Yaguriye amakariso angahe? Ni abiri. Ni atatu se? Ntabwo ari atatu, imwe ya orange. Amakariso atatu. Ya yindi ya orange bahe. Iyo ntayo zoyihaye wa mugore wawe ubwo ngubwo. Umva. Nimba wari nayishajishije bivuge. Itonde, mugabanye induru. Ngo mbwira, uyu mugore wamuguriye amakariso angahe? Atatu. Ngatatu, njye nzabiri, ubwo iyindi wayihaye sheke yawe. Umva rero wa mugore we nawe wa mugabo we, numvishe amakariso muri kuburana, umwe yaguriye undi, sibyo? Ayo bakuguriye yamusubize, nawe ayo wamuguriye ayaguhereze. Ikindi cya kabiri, numvise muvuga ibintu by'ibiyiko, by'amafoka n'ibiyiko. Eha, ku kintu cy'amafoke. Amavoka ni angahe? Ni atandatu. Ninde wayaguze? Ni njyewe. You be mumu. Mufite abana bangahe? Batatu. Okay, ni ukuvuga ngo louche numvaga muvuga? Louche ni izanjye, ntabwo louche ari iziwe. Ni zingahe? Ni eshatu. Noneho kugira ngo byorohe, ayo bakuguriye yamusubize, ayo yakuguriye uyamusubize. Nta bintu nemera, ndayamuha. Okay, noneho ikibazo ikibazo cy'iki cy'ama louche. Jesus! Jesus! God have mercy upon us. Yewe, ibyanjye naje mbyitwaje. N'indahekana zawe. Jesus!